Yesu ashimwe waramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe kubera umunsi mwiza urakoze kuba mu ijambo ry'Imana urakoze gufatanya natwe uru rugendo rwo kwiza ijambo ry'Imana mu mitima yacu tugiye gutangira igitabo cy'umuhanuzi Zefaniya Zefaniya bisobanura ngo Uwiteka arahisha cyangwa se Uwiteka ararinda inkomoko ye tuyibona mu murongo waho wa mbere ahavuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Zefaniya mwene Kushi mwene Gedaliya mwene Amariya mwene Hezekiya ku ngoma ya Yosiya mwene Amoni umwami w'u Buyuda turumva ko uko akurikirana igisekuruza cye kiragenda kikagera ku mwami Hezekiya ari nawe umwami wabaye umwami wa nyuma wubahaga Imana mu gihe cyabo iri zina rero Zefaniya rwo Uwiteka arahisha cyangwa Uwiteka ararinda ubusobanuro bwa Bibiliya bavuga ko bishobora kuba bararimwise kuko yaravutse mu gihe cyangwa se yakuriye mu gihe cy'umwami wakurikiye Hezekiya ari we umwami Manase wakoze ibyangwa n'Uwiteka wazanye cyangwa wagaruye kuramya ibigirwamana gukomeye handi bacishaga abana mu muriro bishobora kuba rero izina rya Zefaniya yararihawe kuko ababyeyi bari babigize isengesho kugira ngo umwana wabo azarindwe Uwiteka amuhishe hanyuma azakore koko icyo Uwiteka yari yaramugendeye izi nkuru dusoma muri bano bahanuzi cyane cyane abo twita abahanuzi batoya mwibuka ko twavuze ko ari batoya kuko atari ko ari batoya mu maso y'Imana ahubwo kuko content cyangwa ubutumwa bwabo busa nk'aho ari bugufi hari ubwo usoma ubutumwa bwabo ukumva umeze nk'aho wabusomye ukumva ari warabyumvise kuko bafite inkuru zenda gusa bafite inkuru zenda gusa kuko Imana yarashimangiraga mbere yuko ubwoko bw'Imana butwarwa mu bunyage yaba yamazu icumi haruguru ubwa bwami bw'amajyaruguru na nyuma ubwami bw'amajyepfo ya miryango ibiri y'amajyepfo Yuda na Benyamini nabo bakazageraho bagatwarwa kandi bose babaga bazize ikintu kimwe gutera Imana umugongo ijwi ry'abantu rero ryazaga kugira ngo ribaburire bihane bihane bakabwirwa iby'ibyago byenda kubatera ariko ntibabyiteho niyo mpamvu wumva message yenda kumera kimwe ni ibyago na makuba azaba no kubakangurira kwihana no guhindukira ukumva message z'ibi bitabo zirenda gusa ikindi zavugaga mu bihe bitandukanye nk'ubu buhanuzi bwa Zefaniya bwaje nyuma y'imyaka 70 nanone bamaze kubwirwa ibyenda gusa nk'ibi ngibi ariko barakomeza baranangirwa ikindi kintu kibabaje nuko ubwami bw'amanyaruguru ari amazu 10 ari ubwami bwitwa Israheli bwarabanje bugerwaho n'ibyago kuko nibo babanje gutera Imana umugongo ariko ntibyabera isomo ubwami bw'amajyepfo y'amazu abiri cyangwa ubwami bwa Yuda ntibyabera isomo ngo nabo bihane bahindukira ahubwo ibyago bagize baharuguru nabo hepfo barongera babyigana mu by'ukuri mu isi nta kintu gishyashya cyaduka ibintu biba byenda kumera kimwe aho abantu bagwa ari abasubira mu byaha ari abasubira inyuma habaye n'abandi bantu bahaguye igikomeza abantu ni nacyo gikomeza abandi nuvuga ngo ibyakomeje abakristo cyangwa abera muri generasiyo zitambutse nibyo twigiraho natwe tukabyigana bikadukomeza nanone bigwisha abantu n'imitego satana akoresha yenda gusa biratangaje uburyo umwana w'umuntu nubwo Imana yamuremye ari ikiremwa gifite ubwenge ariko rimwe na rimwe yanga gukoresha ubwenge bwe ngo yige ngo avuga ati umuntu acino nzira ajya ahura na biriya akaba abizi ariko nuri ntabikurikize Imana itugirire ubuntu rero niyo mpamvu uzasanga ubutumwa bwenda gusa buravuga ibyago n'amakuba ariko yari imiburo ikintu gitangaje cyo gikora ku mutima w'Imana Imana igahindura ibintu yari ivuze ko igiye gukora ni ukwihana nani uyu munsi kwihana gukora ku mutima w'Imana Imana igasa nk'iyivuguruje igahindura ibintu byari bigiye kuba iri shyanga uko ryabwirwaga iyo ryihana ibi byago ntibyari kubaho ariko banze kwihana reka dufatanye gusoma rero uhere ku murongo wa kabiri Uwiteka aravuga ati nzatsembaho ibintu byose biri ku isi nzatsembaho abantu n'amatungo nzatsembaho ibiguruka mu kirere n'amafi yo mu nyanja n'abakiranirwa n'ibisitaza byabo nzaca abantu ku isi ku Uwiteka avuga nzarambura ukuboko kwanjye ntere ab'i Buyuda n'abatuye Yerusalemu bose nzaca ibyasigaye bya Bali aho hantu n'izina ry'abakemari hamwe n'abatambyi n'abasenga ingabo zo mu ijuru bari hejuru y'amazu yabo n'abasenga barahira Uwiteka bakagerekaho mirikomu mirikomu cyari ikigirwamana uvuga ngo urumva barasenga izina ry'Uwiteka ariko bakagerekaho na mirikomu mirikomu yari ikigirwamana cy'abamoni tubona umwami Salomo yaracyubakiye ibigirwamana muri Israheli yashatse abagore batandukanye bakazana ibigirwamana byabo yacyubakiye ikigirwamana ku musozi Elayon ndetse n'uyu mwami ukunda kugereranywa n'ikigereranyo cy'abami babi ari we Manase nawe yaracyubakiye mu gikombe cyitwa mwene Hinomu gikunda kugereranywa na Gehinomu cyangwa se na kuzimu ni ukuvuga ngo ikigirwamana cyari cyarahawe intebe kandi mu bibi byakorerwaga ikigirwamana harimo gutwika abana cyangwa se gutanga abana ho ibitambo Imana yemera iravuga ati nzabahana abambaza Uwiteka ariko na mirikomu ntibamureke ni ukuvuga ngo bwari ubuzima buvangavanze Imana itugirire ubuntu ku murongo wa gatandatu ngo n'abasubiye inyuma bakareka gukurikira Uwiteka n'abatigeze gushaka Uwiteka habe no kumusenga aba bose bazagerwaho n'ibyago ukomeje ku murongo wa karindwi ngo ucecekera imbere y'umwami Imana kuko umunsi w'Uwiteka uri hafi Uwiteka
yiringanije igitambo yeza n'indarikwa. Uvuga ngo abantu mbere yuko batamba igitambo barezwaga, hakaba abantu bararitswe. Igitangaje ngo ibyakorwaga mu buryo bwombi, ari abajya gutambira ibigirwamana barabikoraga, bakagira abantu bashyizwe ku ruhande bameze nk'abatambyi babyo n'abakorera Uwiteka barabikoraga. Ngo ku munsi w'igitambo cy'Uwiteka nzahana ibikomangoma n'abana b'umwami n'abambaye imyambaro y'abanyamahanga. Uwo munsi nzahana abasimbuka ibitabo by'amazu bose bakuzuza inyumba ya shebuja mu rugomo n'uburiganya. Ibiganisha ku bitabo by'amazu nanone byari byaravuye ku kigirwamana Dagoni, tubona mu gitabo cya Samweli wa mbere gatanu gatanu, aho Dagoni yaguye bakibaza ko hari izindi imbaraga z'umwijima zitangaje. Rero nacyo cyari igikorwa kindi cy'ubupfumu cyangwa cy'uburaguzi. Ngo uwo munsi ni ku Uwiteka avuga, hazumvikana induru ku irembo ry'amafi n'umuborogo ukomeye mu ruhande rwa kabiri, no guhorera gukomeye kuzaba guturutse mu misozi. Ni muboroge yemwe abatuye i Makiteshi, kuko abantu b'i Kanani baciwe n'abikorezi b'ifeza batsembwaho. Ziracyari inkuru z'ijwi rivuga imiburo cyangwa se n'ibyago bizaza. Ibi byose byari kugira ngo bahindukire bihane, bamenye ibibi biri imbere noneho bahindukire bihane. Dukomeje ku murongo wa 12, icyo gihe nzashakisha muri Yerusalemu imuri, mpane abantu bibumbiye hamwe nk'inzoga y'itende, bibwira mu mitima yabo bati ari icyiza ari n'ikibi Uwiteka ntacyo azadutwara. Uwiteka azabashakisha, niho havuze ngo icyo gihe nzashakisha muri Yerusalemu imuri, azafata ikimeze nk'itoroshi cyangwa urumuri, ni imvugo ishushanya. Azashakisha rero abantu bibumbiye hamwe nk'uko inzoga igisigara mu icupa, ni ukuvuga ngo n'abantu bakeya basigaye ariko bakora ibibi, azabashakisha kandi azabageraho. Mwumve ubwibone bw'imitima yabo uko rwabateraga kuvuga, baravuga bati ari icyiza ari n'ikibi Uwiteka ntacyo azadutwara. Tekereza umuhanuzi kuba yababurira akavuga ibintu biteye ubwoba, nawe wumva uyu munsi ukumva biteye n'ubwoba. Bimwe hari ubwo tubiri ba tukumva bimeze nk'ibyabaye no muri Jenoside, amagufwa ari hanze, abantu n'intumbi buze ku misozi, babuze gishyingura, babuze ababahamba. Ni ukuvuga ngo ni inkuru ziteye ubwoba, ni inkuru ubundi zakabaye zitera amatwi y'umuntu cyangwa ubwenge bw'umuntu guhungabana, akavuga ati ibyo bintu biteye ubwoba bije, reka mpindukire nihane. Ariko ntacyo byabaga bibabwiye, ahubwo barashubije ngo ari icyiza ari ikibi Uwiteka ntacyo azadutwara. Urumva uburyo umutima w'umuntu ushobora kugira ubwibone bukabije butuma avuga ngo Imana se yantwara iki, Imana se yangira ndetse bintwaye iki, Imana itugirira ubuntu. Ngo kandi ubutunzi bwabo buzagendaho iminyago n'amazu yabo azaba imisaka. Ni ukuri bazubaka amazu ariko ntibazayabamo, kandi bazatera inzabibu nazo ntibazanywa vino yazo. Umunsi ukomeye w'Uwiteka uri bugufi ndetse umuhindo wawo ugeze hafi kandi urihuta. Intwari irataka inyenyiriwe cyangwa se imerewe nabi. Guhanwa ibyago bibageze bugufi ni ko umuhanuzi arimo avuga, ariko nta kintu bibabwiye, bakomeje inzira zabo nk'aho ntacyabaye. Ngo uwo munsi ni umunsi w'uburakari, ni umunsi w'amakuba n'umubabaro, ni umunsi wo kurimbuka no kwangiza, ni umunsi urimo umwijima n'ibihu, ni umunsi w'ibicu n'umwijima w'icuraburindi, ni umunsi wo kuvuza impanda n'induru bivugira imidugudu y'ibihome n'iminara miremire. Nzihebesha abantu bagende nk'impumyi kuko bacumuye ku Uwiteka, kandi amaraso yabo azaseswa nk'umukungugu n'imibiri yabo itabwe nk'amayezi. Ifeza zabo n'izahabu zabo ntabwo bizabasha kubakiza ku munsi w'uburakari bw'Uwiteka, ahubwo igihugu cyose kizatsembwa n'umurimo utewe no gufuha kwe, kuko azatsembaho abatuye mu gihugu bose biteye ubwo. Gufuha iteka kuba ahantu hari urukundo, gufuha k'Uwiteka k'ubwoko yakunze kuzamutera kubatsemba no kubamaraho. Dutekerezeho gatoya, mwibuke ko ubwoko bwari butuye mu gihugu Imana yahaye ubwoko bwayo i Kanani. Niki cyari cyitumye Imana ibambura igihugu? Ni ukubera ibigirwamana no gukora amahano, kwica ibintu bibi, kurenganya ibintu bibi. Murabizi ahari ukuramya ibigirwamana iteka bigendana n'ubusambanyi bukabije bw'uruvangavange no kwicana no kurenganya, ni ibintu bigendana. Imana yanyaze bamwe igihugu ibahuye ibyo bibi, ishyiramo ubwoko bwayo, ariko noneho bahageze ngo bakore ibirenze ibyo abimuwe muri icyo gihugu bari barakoze. Imana itugirire ubuntu, Imana itugwirize kuyubaha. Imana ni koko ni inshuti, ni umubyeyi, ariko ni umwami w'abami, ni umwami wo kubaha. Umuntu wese wakijijwe wakire Kristo ariko ntagira ku gatima ko kubaha Imana, navuga ko haba harimo ikibazo. Ni koko Imana ni urukundo ariko niyo kubahwa bikomeye. Imana iguhe umugisha, urakoze kuba mu ijambo ry'Imana. Reka twigire kuri aba ngaba, noneho twebwe dusohoze iby'igihe cyacu. Imana iguhe umugisha, ugire umunsi mwiza.